Uyu munsi ndagira ngo mbabwire icyo umukobwa ugukunda agomba gukora. Muri makeya murabizi yuko iyo umukobwa yakunze nyabyo, ndavuga gukunda nyabyo, apana bya bindi byo kuvuga uti reka ngerageze uru rukundo nirunanira nzagerageza urundi. Aha ndavuga iyo umukobwa yakunze nyabyo, hari ibintu akwereka mu by'ukuri ukibaza uti ese koko ndimo ndarota, ibiko ntigeze mbibona mu buzima bwanjye, kuki uyu mukobwa ari we ndi kubibonamo? Ikintu cya mbere rero, ikintu cya mbere uzabona kuri uyu mukobwa azakubwiza ukuri. Iyo umukobwa agukunda by'ukuri, bitarimo uburyarya, bitarimo kugutendeka, bitarimo kugufatanya n'ibindi bintu byinshi, si ugutendeka gusa, kuko hari igihe ugira na stress, ufite n'ibibazo bitandukanye, ukabizana byose mu mubano w'abantu babiri, ugasanga mu by'ukuri wowe musore ubihombeyemo kubera yuko ubonye utarimo urafatwa neza nk'uko byakagombye kumera. Umukobwa rero ugukunda, ikimuranga cya mbere akubyiza ukuri. Yaba afite ibibazo bikomeye mu by'ukuri araza akabikubyira, yaba afite ingorane araza akabikubyira. Niba hari umuntu uri kumutereta, uri iruhande, uri guci iruhande, ushaka kugira ngo asenye umubano wanyu, araza nabyo akabikubyira. Ikimuranga cya mbere, icyo cya mbere ni ukuri muri we, avugisha ukuri, ahora ari honnête muri buri kintu cyose. So, uwo mukobwa numubona mu by'ukuri ukubyiza ukuri muri buri kintu cyose, so uwo ni we waremewe. Reka turebe ikindi kintu gishobora kuba kimuranga. Uyu mukobwa kandi kimuranga agira umubano mwiza cyane hamwe n'ababyeyi bawe, usanga ari wa muntu wubaha inshuti zawe, usanga ari wa muntu wubaha mu by'ukuri abo mukorana, umuntu uwo ari we wese uzi neza yuko muri mu mubano mu by'ukuri amugutangiraho ubuhamya, wabona usohotse no hanze ati ese mugenzi wawe ari hehe ko mbona mutari kumwe kano kanya, mu by'ukuri ugasanga n'inshuti zawe zifuje kugira ngo zibone uwo muntu zimusuhuze, kuko afite urugwiro muri we, kuko abubaha, afite donc ikintu cyo kubana muri sosiyete muri makeya akaba cyujuje. Murabizi yuko sometime hari couple cyangwa se abantu bakundana, akenshi akakuca ku bantu akakubwira ati no, ntago nshaka yuko uvugana na kanaka, ntago nifuza yuko ugendana na kanaka kubera ibi n'ibi n'ibi, ugasanga muri makeya akubujije umutekano kubera yuko cyangwa se aguciye mu nshuti zawe ku bavandimwe kubera yuko niko ameze, kuko adakeneye yuko usabana n'abandi. Rero umukobwa mu by'ukuri ugukunda by'ukuri aragerageza akaba nice, akaba umukobwa mwiza cyane ugira imico myiza, ku buryo inshuti ndetse n'abavandimwe bawe cyangwa se nabe bakabigutangiramo ubuhamya, bakubwira ko watomboye, wabonye umukobwa w'ingira kamaro. Ntazitabana zidakomanyeho amahembe, hari igihe mu by'ukuri usanga ubana n'umuntu bikanga, sometime mugatongana, sometime mukarwana, sometime mukabyirana nabi mukivumbura. Mu by'ukuri karakteri y'uyu mukobwa iyo abonye habayeho ibibazo nk'ibyo ngibyo, ni wa muntu uca bugufi cyane, agatuma iyo nduru imanuka, yifuze kugira ngo umuhungu azamure ijwi nawe ngo agende azamure irindi, usange inzu irazamutse kubera intonganya ziri mu nzu. Aragerageza agaca bugufi, agaceceka. Ikimuranga gikomeye ni uko iyo abonye n'uwo bakundana mu by'ukuri akifite umujinya cyangwa se akifite uburakari, wa mukobwa mu by'ukuri ukunda bitarimo uburyarya, yegera uwo mugenzi we, icyo akora akagerageza kumuguyaguya, akagerageza kuzana ibintu azi neza yuko uwo muntu akunda, kugira ngo yongere agarure umunezero, ibyishimo yari afite mbere n'uwo mukunzi we. So umukobwa mu by'ukuri ufite gahunda yo gukunda by'ukuri
ya yirinda intonganya kandi akagerageza akiga uburyo azihosha kugira ngo urukundo rwongere rugaruke hagati yanyu umwembi. Uyu mukobwa n'umunsi n'umwe ntuzabona agira ikintu cy'inzika muri we. Inzika ni ikintu kiranga abantu cyane muri kamere yabo. Ndavuga yuko nta muntu n'umwe kuri iyi si mu by'ukuri udafite ikintu mu mutima uvuga uti o yankoreye biriya, yankoreye ibi ngibi, mu by'ukuri ngomba kumwishyura, ngomba kumukorera nanjye nk'ibyo ngibyo, yanciye inyuma, ya reka nanjye nkwereke ndaje muci inyuma, o yakoze gutya, yanciye ku nshuti, reka nanjye muce ku zindi. Ugasanga muri we afite ikintu cy'umutima w'inzika. Umukobwa rero ugukunda by'ukuri muri makeya nta nzika wamubonanamo. Kabone niyo waba warakoze ikosa rimeze gute, mu by'ukuri akubabarira mu by'ukuri bimuvuyemo, kuko aba azi neza yuko icyo kintu cyahitanye n'ibihe byabyo, ntiyongere kubigarura mu mubano wanyu, kuko intumbero ye aho areba mu by'ukuri ni uko aba ashaka kugira ngo mugere ahantu haryoshye cyane mu rukundo rwanyu ejo cyangwa se ejo bundi, azisange ari madamu w'urugo, ari mama w'abana bawe. So umukobwa utagira inzika ni umukobwa wo kwitondera, ugafata neza nk'amata y'abashyitsi. Uyu mukobwa kandi mu by'ukuri usanga yihangana bihagije cyane muri kamere. Abahungu cyangwa se abakobwa muri rusange, ariko ubu turi kuvuga ku bahungu, hari igihe waba ufite kamere runaka, reka tuvuge mu by'ukuri ujya utomboka, cyangwa se reka tuvuge mu by'ukuri ujya hanze ugatindayo, reka tuvuge tuti kamere waba wiyiziho mu by'ukuri. Iyo uhuye n'umukobwa ugukunda by'ukuri, akenshi iyo kamere arayimenya, akabyihanganira, akavuga ati you know what, mu by'ukuri niba mukunda reka nihanganire iki kintu. Kuko muri relationship iyo ari yo yose, mbabyije ukuri yuko hari ikintu ugomba kuba ufite cy'iyo kamere itagomba no guhinduka muri makeya. Ariko niba ufite umuntu ugukunda mu by'ukuri, arabyihanganira akavuga ati ntabwo ngiye kusazwa n'ikintu gitoya iyi kamere ye. Reka dutange urugero. Ku rugero, niba ufite umuntu mukundana mu by'ukuri, you know, hakaba hari igihe, you know, muri nko muri dushe ukibagirwa gufunga umupfundikizo wa Colgate muri kamere yawe. Ni byo bintu muri makeya bikuzamo, iyo ufunguye Colgate usiga agapfundikizo aho ngaho buri munsi, rero ukajya ubitunganira buri munsi, ariko ukabona icyo kintu ntabwo gihinduka. Mu by'ukuri iyo ukunda umuntu umwihanganira kuri ako kantu, nubwo yagerageza kenshi ashaka kugira ngo agahindure, rimwe na rimwe bigahinduka yuko ako kantu kava mu nzira. Ako ni akantu gatoya gusa natangaho urugero, ariko ndavuga iyo habaye nk'ikintu kinini nacyo cya kamere waba ufite udashobora kwihanganira, niba mukiganiriyeho ukabona kidahindutse. Ariko akenshi iyo wakiganiyeho n'umukunzi wawe ukakivugaho, akenshi kirahinduka. So umukobwa ugukunda rero mu by'ukuri yihanganira kamere waba ufite. Mvuga yuko urarakara se, ukora ibintu nk'ibyo ngibyo, icyo kintu akaba kikuziho, ariko mu by'ukuri akabyihanganira kubera urukundo abagufitiye. Iyo ugiye guhitamo umukunzi, akenshi ureba imyifatire ye, ureba n'icyo agenderaho mu buzima. Umukobwa rero ugukunda mu by'ukuri, akenshi usanga muhuje ibyo byerekezo, niko nabyita. Reka tuvuge, niba uri umuntu, baca umugani bati burya ngo ibikundanye biragendana. Sometime ushobora kuba uri aho ngaho ukunda gusohoka hanze, ukabona umukobwa nawe ubikunda mu by'ukuri, urabyumva yuko aho ngaho murahuje, ibintu byose birahuye. Niyo mpamvu muvuze muti uyu mu by'ukuri ndabona afite bimwe mu bindanga, ndetse nanjye nkaba mbifite, reka tugendere hamwe. Ugasanga mu by'ukuri kubera iyo connection yatumye muhura. So umukobwa rero ugukunda, akenshi usanga afite
afite kamere nk'iyo ngiyo nawe waba ufite. So ugasanga muhujwe n'icyo kintu, kandi icyo kintu koko ugasanga urakimukundiye nawe arakigukundiye by'ukuri. Uyu mukobwa kandi nakubwira ukuri yuko niba agukunda mu by'ukuri, ni wa mukobwa wirinda n'umunsi n'umwe, umunsi umwe wo kugarura ibintu byahise, agarura se ubuzima waba waraciyemo, cyangwa se we ubwe. Buri muntu wese kuri iyi si afite pase, afite ubuzima yaciyemo. Mu by'ukuri bitaba biri ngombwa yuko ubigarura mu bihe uba uri kumwe n'umukunzi mushya. So ibihe byahise akenshi ubisiga inyuma, ugakomezanya n'uwo muri kumwe kugira ngo umubano wanyu ntuzemo agatotsi. Umukobwa rero ugukunda mu by'ukuri ntago n'umunsi n'umwe agarura ibintu byo muri pase, kuko mu by'ukuri nta kintu na kimwe aba ashaka kugira ngo gihungabanye umutekano wanyu. So ibintu bya pase bisigara inyuma, ubundi mugakomezanya mu rukundo rw'amahoro n'umunezero, kuko niyo ntumbero yanyu mwembi muba mushaka kugira ngo mugendereho. Uyu mukobwa kabone ibyo waba ukora ibyo ari byo byose, mu by'ukuri usanga ikiba kimushishikaje, ikiba kimuhaye bonere iruta ibindi byose, ni ukubona agushyigikiye mu byo ukunda. Umukobwa ugukunda mu by'ukuri, niba agukunda akwereka muri buri gikorwa cyose waba ukora. Ukunda siporo se runaka, ukunda kujya gukina football, uzasanga ari we wa muntu wa mbere ugufana, ubona wicara mu ntebe aho ngaho ukabona ari kukubwira ati yeah you did it, urabikora neza, ukabona aragushyigikiye. Uri mu kazi se urabona yuko kakugoye, ni wa muntu ugukomanga mu bitugu akubwira ati komeza, nubwo bitoroshye ariko umunsi umwe bizagenda neza. Ukabona si wa muntu uguca intege mu bintu azi neza yuko wishimira gukora. So, aragushyigikira cyane mu bintu ibyo ari byo byose waba ukunda gukora, waba wishimira, nawe biramushimisha iyo abonye abiguhaye, kuko yifuza yuko mwembi mwishimana. Ikintu cya nyuma rero ngiye kuvugaho, iyo umukobwa agukunda by'ukuri nta buryarya, nta kintu kibyihishemo, intambara ziraba kenshi ku bantu bakundana mu by'ukuri. Ugasanga umubano ntumaze kabiri, ugasanga mu by'ukuri hirya no hino abantu baza bakakujya mu matwi bakubwira ati ibintu bimeze gutya na gutya, uriya muntu ameze gutya na gutya, ugasanga muri makeya wataye umutwe. Umukobwa ugukunda rero ikizamuranga, uzabona aharanira kurwanira urukundo rwanyu. Intambara navuga ko itaba yoroshye mu by'ukuri. Iyo ubona umukobwa ahagurutse ashaka yuko abona yuko ibintu byanyu birangirira aho ngaho, ahubwo arashaka kugira ngo bikomeze, uwo ni umukobwa mu by'ukuri navuga yuko afite urukundo nyarwo, ashaka kugira ngo arebe aho mwagera mwembi. So ashyigikira cyane urukundo rwanyu akarurwanirira, ntiyemera ko hari umuntu wabizamo ashaka kugira ngo abatange. Mu by'ukuri abishyiramo imbaraga. Akenshi dusanga abahungu ari bo bashyira imbaraga cyane mu rukundo, haba guhamagara. Akenshi usanga abakobwa twicarira ugasanga ntawe uhamagara, ugasanga akenshi nta mukobwa ugurira umuhungu amayinite, murabizi ibyo ngibyo, ugasanga ari abasore babikora. Mu by'ukuri iyo umukobwa agukunda by'ukuri, ibyo bintu byose tubona yuko dukorerwa n'abasore akenshi usanga nawe abiparitisipamo, ugasanga atanga 50% n'umuhungu agatanga 50%, bakazana hamwe ubundi bakubakira urukundo rwabo rumwe, kubera yuko bataba bashaka kugira ngo hagire ikintu na kimwe kibihungabanya. Nahangaha rero ndangirije ikiganiro cy'uyu munsi. Niba ukunze iyi video, please, please give me a thumbs up.
ikindi nsigira comment aho hasi umbwire nawe uko ubyumva, ese ni ibihe bintu mu by'ukuri umukobwa ugukunda by'ukuri ushobora kuba uzi nawe yakora, aho hasi muri comment binsigire kugira ngo nze kubisoma kandi ngerageze mbisubize nanjye uko mpora mbikora buri munsi. Ikindi niba uri mushyashya ntiwibagirwe gusubscribinga kuri channel yanjye. Murakoze cyane rero, Imana ibarinde aho muri hose, naho ubutaha, bye bye.